murakoze mwaka mwiza. Nkuko babibabwiye nitwa Commissioner of Police Mujiji Rafiki, umuyobozi w'ishami rya polisi rishinzwe umutekano ku muhanda. Tugiye kubagezaho umutekano mu muhanda uko wifashe, ndetse tuze kugereranya n'umwaka wabanjirije umwaka ushize ari wo wa 2018. Umutekano mu muhanda muri rusange umeze neza, ariko nubwo bimeze bityo twagize impanuka umubare utari muto, impanuka zingana n'ibihumbi 4,661. Izi ni impanuka muri rusange, no kuvuga izaguyemo abantu ushizemo, izakomerekemo abantu ushizemo, n'izangije ibikorwa bitandukanye. No kuvuga ngo imodoka yagonze indi, moto yagonze indi, igare ryaguye yagonze inzu, ibyo byose tubishyize hamwe n'iziriya mpanuka ugereranyije na 2018 aho twari dufite ibihumbi 5,611. Ushize mu ijanisha bavuga ko hagabanutseho 17% muri rusange. Impanuka muri rusange zagabanutseho 17%. Mu rwego rwo kugira ngo dukomeze tugabanye uyu mubare ndetse tugere no kuri iriya percentage mvuze yagabanutse, hari gahunda zagiye zikorwa na Rwanda National Police n'ishami by'umwihariko n'ishami rishinzwe umutekano mu muhanda. Imwe mumaze kumenya mwese y'ibyumweru 52 by'ubukangurambaga yiswe Gerayo Amahoro, yatangiye muri 2019 mu kwa gatanu ndetse irakomeje. Ubu turi mu cyumweru cya 34 kandi turabona ubufatanye butanga icyizere yuko dukomeje ni percentage tuvuga yakomeza ikagabanuka bikazagera mu mpera z'uyu mwaka hari ikintu kinini tumaze gukiza n'ubuzima tumaze kurokora bw'abantu bagwaga mu mihanda. Nkuko mubizi, traffic police nubwo ishinzwe umutekano mu muhanda, ariko hari na za services zijyana n'umutekano mu muhanda. Zimwe muri zo ni permis, gupima impanuka, ni service tuba duha abatugana n'ibindi nk'ibyo. Muri uyu mwaka rero turangije mu rwego rwa service hagiye habaho gutangira gukorana no gukoresha IT solutions, gukoresha ikoranabuhanga mu buryo tubona birimo guhindura imikorere. Mu byo twakoze umwaka ushize 2019 harimo ikintu cya electronic traffic ticketing, aho nkuko mubizi umuntu ukoze ikosa kera twasigaranaga ibyangombwa, ngo nta cyangombwa tugisigarana. Ukoze ikosa turamwandikira agatwara ibyangombwa bye, hanyuma iyo tumaze kumwandikira kubera ikoranabuhanga dusigaye dukoresha, biroroshye yuko umuntu wandikiwe i Kigali ageze Rusizi bigaragara ko yandikiwe i Kigali n'icyahari yakoze, akaba yakiryozwa aramutse agiye kwisha Rusizi. Ibyo ni ikoranabuhanga twatangiye gukoresha mu mwaka ushize. Twazanye kamera ku mihanda abantu bamaze kumenyera, banahimbye utuzina, ariko ni speed enforcement cameras ziri hirya no hino ku mihanda itandukanye, ndetse zari kuri phase yigeragezwa kandi tubona ko birimo gukora neza, aho noneho utavugana n'umupolisi ahubwo ukavugana n'imashini ku muhanda. Ukoze ikosa cyane cyane ku bintu bijyanye n'umuvuduko, ikakwandikira ikakohereza ubutumwa, ukaza kubona ubutumwa ukagenda ukakorera ibyo ugomba gukora ukishyura. Iryo ni ikoranabuhanga ryaje, ndetse twatangiye mu mwaka ushize gukoresha ibizamini bya provisoire tubikoreye kuri computer, byo twise online driving centers, testing centers. Ubu dufite ibigo 18, kimwe kinini kurusha ibindi kiri Kigali ku Muhima, ibindi biri hirya no hino mu ntara mu turere dutandukanye. Ndetse muri uyu mwaka muri service twagiye dutanga twakoresheje ibizamini abashaka permis, ibizamini 400, nubwo ni inshuro 412 umwaka wose, ndetse hatangwa permis 137,811. Hakorwa isuzumwa rya rindi rireba ubuziranenge bw'ibinyabiziga, roadworthiness inspection,
ibihumbi 186 na 636. Aha twakwibutsa yuko ibinyabiziga bikorerwa iri suzuma hari ibikora kabiri mu mwaka, hari n'ibikora rimwe mu mwaka. Ibikora rimwe mu mwaka ni imodoka tugenda mu ntoya zidakoreshwa n'ubucuruzi. Ibikoreshwa kabiri mu mwaka, ibikorerwa isuzumwa kabiri mu mwaka n'ibiriya bikoreshwa ubucuruzi, harimo ibitwara abantu mu buryo bwa rusange, harimo n'ibitwara imizigo. Ndetse muri service dutanga n'iyi nayo irimo, twatanze traffic tickets ziriya abantu bakunze kwita contravention ibihumbi 309 na 970. Aba ni abateshutse ku mategeko abagenga mu muhanda bagahana. Ayo ni service tubaha. Tugiye mu bintu by'imibare, ndagira ngo tubone turebere hamwe general trend. Kuko nari mbabwiye impanuka muri rusange zirimo ziragabanuka, kandi turashimira abafatanyabikorwa. Mu by'ukuri ubona ko abaturage muri rusange gahunda z'ubukangurambaga barazitabiriye, kandi n'abantu ku giti cyabo ibigo ku giti cyabyo byagize uruhare runini cyane mu kugira ngo ubukangurambaga bugende butanga umusaruro. General trend y'impanuka nuko imeze, ngira ngo murabibona ko iragenda imanuka kuva mu kwa mbere, akomeje kugenda imanuka. Ahantu murimo kubona kuva mu kwa 11 kugera mu kwa 12, mu kwa 12 mu cyumweru nk'icya gatatu gishiri cya kane, icyumweru cyabayemo ibiza muzi byabaye henshi mu gihugu, niho tubona imibare isa naho yari igiye kuzamuka, ndetse duhuza cyane nuko ikirere cyari kimeze n'imihanda uko yari imeze, kurusha ko haba hari impinduka zishingiye ku minsi mikuru cyangwa ku yindi myitwarire y'abakoresha umuhanda. Iyi trend iratwereka aho tugana, ku buryo dukomeje twibwira ko 2020 uyu mwaka twatangiye twakomeza kumanura uyu mubare, ku buryo umwaka wazarangira dufite umutekano mu muhanda uhamye. Aha twagereranyije info, ariko nabwo twerekana trend, twerekana uko bimeze 2018 na 2019. Aha kuri izi graphs hari ikintu nagira ngo tubasobanurire, nuko mu by'ukuri 2019 kuva mu kwa mbere kugeza mu kwa 8 hari ahantu ubona agasongero hejuru. Mu kwa 8 byagaraye yuko impanuka icyo gihe cyane cyane zahitanye abantu zasaga n'izazamutse, ndetse turicara turavuga tuti ni iki cyabaye. Dusanga hari ibintu bitatu ari byo twashizemo imbaraga icyo gihe mu kwa 8 kurangira, harimo gushyira imbaraga kuri driving under influence of alcohol, gutwara warengeje igipimo cya alcohol ugomba kuba ufite mu maraso. Dushyira imbaraga mu kureba ko utugabanya umuvuduko dukora. Dushyira imbaraga mu kureba yuko ibinyabiziga bigenda ku muhanda bifite ubuziranenge. Ibyo bintu byo uko ari bitatu nibyo twashizemo imbaraga, nkuko mubizi kugira ngo byagiye bivugwa kenshi, kandi twahise tubona impact. Bivuze ngo impamvu impanuka zari zitangiye kuzamuka kugera mu kwa 8 nibyo bintu bitatu byari byabiteye, kandi aho dushyiremo imbaraga zaragabanutse. Aha serious road traffic accidents ni impanuka ziba zavuyemo gukomereka cyane. Zo urabona ko 2019 ni agatukura cyane, ni aka 2018, kandi kajya kusana kacyo ukuntu ni aka 2019. Murabona yuko kagenda kamanuka, ndetse hariho kageze kanyurana n'aka 2018. Trend murebaho ihera yamanutse. Bivuze ngo uko dufatanya itangazamakuru, abafatanyabikorwa batandukanye, abaturage muri rusange, iyi trend twayikomeza ikajyana uyu mubare hasi. Aha twashatse kugira ngo tugaragaze bya bindi bitatu twari tuvuze, twashizemo imbaraga mu mezi. Tugereranya amezi 4 kugeza mu kwa 8 usubira inyuma, kwa 8, kwa 4, kwa 6 no kwa 5. Tugereranya naho hafatiwe ingamba zikomeye cyane, murazizi zagiye zifatirwa abatwara banyoye ibisindisha
y'uko umuntu ahanwa amafaranga asanzwe atanga fines, ariko noneho agakurikiranwa ku buryo byibuze, mvuga ngo byibuze kubera ko bishobora kuvamo ibirenze, ariko byibuze agafunga iminsi 5 mu gihe harimo gutegurwa dosiye, wasanga ari gutwara yanyoye gusa bakamurekura kishyura fines. Ibi bikorerwa abatwara banyoye ibisindisha, bigakorerwa abacomora utugabanya muvuduko. Impact byagize aha turimo turerekana ibitukura n'amezi 4 kugeza mu kwa 8, iri bara rigenda kuba blue n'amezi 4 uhereye mu kwa 9. Murabona ko bigabanuka mu kwa 12 nkuko nari mbabwiye, niho bigaragara yuko byazamutse. Cya cyumweru nababwiye cyaho habaye impanuka iminsi nk'itatu, hari ikirere kibi cyane, bigaragara ko impanuka zari zigiye kuzamuka, ariko tudashidikanya yuko zigiye kugabanuka. Ndetse n'ikimenyimenyi yenda twagombye kuba aricyo twahereho, nuko kuva itariki 31 kugeza uyu munsi aya masaha nta manuka iragwa mu umuntu wapfuye n'umwana wagonzwe n'umuvandimwe muri Gicumbi, akana kumwe n'igice kagiye inyuma y'imodoka iragakandagira. Kuva 31 kugeza muri aka kanya nta muntu urapfa. Bivuze ngo dufite icyizere gikomeye cyane, dufatanyije dushizemo n'imbaraga yuko 2020 uyu mubare wagundi komeza kugabanuka, tugakiza ubuzima bw'abantu bagwaga mu muhanda. Umutekano muri rusange mu gihugu wari witwaye neza, cyangwa wari wifashe neza, ariko hari ibintu by'ibyaha bagiye bagaragaza bijyanye n'ibiyobyabwenge. Ndagira mbabwire ko muri uyu mwaka ushize polisi muri bikorwa byayo bitandukanye yashoboye kwangiza ibiyobyabwenge byinshi bitandukanye, ariko navuga nk'amaritiro 359,800 arenga byangijwe mu gihugu hose, ukurikiye ibyagiye bifatwa byinjira hirya no hino mu gihugu. Ibindi byaha bagiye bavuze ibyaha nk'ubujura, hari nk'aba suspect cyangwa se bakekwaho ubujura bagera muri 76 bafashwe, barimo abantu bari barebye computer zikoreshwa mu mashuri, zira mudasobwa 366 zikoreshwa n'abana mu mashuri. Ikindi nuko polisi yashyize imbaraga zikomeye cyane mu bintu bijyanye no operation nk'uko babivuze, hirya no hino mu tubari, gukora inama n'abacuruza inzoga, kugira ngo babakangurire ibintu bijyanye no kwirinda guha abana ibisindisha batari bageza imyaka y'ubukure, cyangwa se kujya mu tubyiniro, gushyira ibyapa hirya no hino hatandukanye biranga cyangwa se biburira bitanga ubwo butumwa. Ni ikintu gikomeye cyane, kuko iyo polisi ishobora kuba yabivuga ariko babifitemo uruhare hirya no hino aho ucuruza inzoga, aho polisi itari ntibabikore, kiba ari ikibazo gikomeye cyane. Nabyo twabonye ko birimo gutanga umusaruro. Ikindi nuko nk'uko umuyobozi wa traffic police abivuze, iyo urebye iriya trend y'impanuka, ibintu nyamukuru bitera impanuka njyana muntu cyangwa se zitana abantu byagaragaye yuko byibuze byagabanutseho hafi 42% impanuka zagwamo abantu benshi, cyangwa se zitewe n'umuvuduko cyangwa no gutwara ikinyabiziga banyura ibisindisha. Ndetse n'ibintu bijyanye no kugira tugabanya umuvuduko kugira ngo abantu bagenzure neza abantu baducomokora. Ariko noneho n'iki kintu kijyanye n'ikoranabuhanga y'uburyo Rwanda National Police irimo kugenda ishyira hirya no hino za kamera n'umushinga, ndetse gutanga serivisi zijyanye na control technique cyangwa se ubuziranenge bw'ibinyabiziga aho bugenda mu muhanda. Ariko nanone no kuzagura muri uyu mwaka hari izindi zizafungurwa, dutanze urugero nk'iya Huye. Muri uyu mwaka w'2020 turasabwa byinshi dufatanyije kugira ngo mu by'ukuri tugere ku nshingano zacu zo kubungabunga umutekano, birimo gufatanya n'abafatanyabikorwa dusanzwe dukorana, hari mu nzego z'umutekano cyangwa se n'abandi dusanzwe dukorana mu bukangurambaga, ariko cyane cyane noneho nko ku rwego rwanyu rw'abanyamakuru. Rwanda National Police igiye gutangiza ubukangurambaga bwitwa Rengera Umwana.
Rengera Umwana ni campaign cyangwa se ubukangurambaga bugiye gutangira muri uyu mwaka w'ibihumbi 2020. Tukaba turimo gukora inama zitandukanye n'abafatanyabikorwa batandukanye kugira ngo twigire hamwe uburyo bwatangirwa cyangwa se twabutangiza, ariko noneho n'indi miryango yindi ifite inshingano zabo kurengera abana. Ubwo bukangurambaga rero bugiye kuzashyirwa mu bikorwa cyangwa kuzakorwa bufatanye iruhande rwa Gira Amahoro. Gira Amahoro ntabwo ihagarara. Uko turimo kubitekereza nuko umunsi twabutangije tuzabahamagara tukabutangiza kandi tugakomeza, kandi turabizeza ko ntabwo buzakuma mu nkokora Gira Amahoro. Ikindi nuko duteganya, Rwanda National Police iteganya kongera n'ikoranabuhanga mu mitangire ya serivisi. Ngira ngo commissioner arabivuze, harateganywa yuko ibi bizamini cyangwa se bya provisoire bizakorwa, bigiye gukorwa mu turere hirya no hino, ndetse hari site zitandukanye zirenga 10 zizafungurwa mu gihugu hose kugira ngo abaturarwanda bose baze bajye bagera aho bari. Niba nibeshye ngira 18 ni 18. Icyo gihe nazo mu gihe tugiye kuzitangiza muri ntangiriro y'umwaka tuzababwira aho abanyarwanda hirya no hino ushatse kugenda gukora ikizamini agenda isare yose umunota we wose, niba nta mugenzi wa hasanze yiyandikishije ajya muri iyo centre agakora amanota yakajyana cyangwa se akayatahana. Iyo amuhasanze aramutegereza, biturwa kuri komite zaba zihari, ariko ubwo ngubwo iyo gahunda nayo tuzabahamagara mu gihe tuzaba tugiye kwitangiza. Ikindi ni ukongera nyine zikamera nk'uko yarabivuze. Ibyo ni gahunda ikomeye cyane ku buryo hari nk'ahantu n'ubundi haba tuzi ko haba impanuka, hazaba hari abapolisi cyangwa izo kamera kugira ngo byibuze zirushe kugira ngo zikontorore cyangwa se zigenzure umuvuduko w'ibinyabiziga bigendera muri ako gace. Ikindi gikomeye cyane rero ni ugukaza ubufatanye n'abaturage. Ntabwo dushobora kugera kuri ibi byose byaba ibyo mwumvishije, byaba bijyanye n'umutekano, ziriya event cyangwa se biriya bintu, inama n'ibindi byose biba byaragiye biba, ni ikimenyetso cy'umutekano, kubera ko utanahari ntabwo bishobora kuba kubera muri iki gihugu. Zaba ari izo nama mpuzamahanga, zaba ari izo zindi zose, cyangwa se n'ibintu bijyanye n'ibikorwa by'abaturage bisanzwe muri rusange, ibyo umutekano utari mu gihugu ntabwo bishobora kuba ngo bitegurwe cyangwa se bigende neza. Tuzakaza rero ingamba zitandukanye cyane zo gukorana n'abaturage n'izindi nzego z'umutekano, cyane cyane mu gutanga amakuru binyuze mu mikorere yacu dusangwe n'abaturage muri rusange yitwa community policing, aho ijisho ry'umuturanyi naryo rishobora kuba ryagucungira umutekano, bagatanga amakuru kuri polisi ahantu hatandukanye. Mu gusoza rero ndagira ngo tubashimire mu izina ry'umuyobozi mukuru wa polisi, ariko tubasaba yuko tubizeza kandi tubasaba ubufatanye mu minsi iri imbere muri izo campaign zose tubabwiye. Hari iyo twari dusanga mu Gira Amahoro, ariko hari n'indi tuzatangiza tuzabatumiramo ya Rengera Umwana, ndetse n'ibyo bikorwa byose bitandukanye bijyanye no gukingura cyangwa se gufungura ku mugaragaro serivisi zaba zitangwa na polisi ukurikije cyangwa se ukoresheje ikoranabuhanga. Murakoze cyane.